hanyuma papa w'umwana wawe uba wumva ari mu Rwanda nimuramuka muhuye ndetse muri Kigali mukicana nkuko twicaranye ubwo uba wumva ari nk'icyo kintu uzamubwira amatsiko ufite nyuma y'igihe kirekire naho bakunzi ba Theo bajye bumva neza bajye basobanukirwa neza ibyo umuntu yavuze ntago nge naje mvuga kuri Theo iyi saha wenda yaje Kigali mwari mwavugana mwari mwabonana muganire mbese ibyo byose munasabye imbabazi hari no kunegera umuntu akavuga ati babana nakoshereje cyangwa se nahemukiye reka mbegere kumpamagara cyo navuze n'ubu nasubiramo nuko utazaba kwa Theo nibyo koko yarakosheje kandi yabonye ko ari nikosa yakoze ndetse n'icyaha gikomeye imbere y'Imana ndetse n'abantu ariko ntibivuze ko umudamu warambona nkasanga kandi kana kamwe k'umukobwa witwaga Ngabire yego arangije aravuga ngo uramuzanye nawe ntindamuzanye ngo nacukuye ibyobo byinshi ngo yagwamo atagwamo ibyo n'ibindeba iryo jambo ryarambaje nk'umugore wagiye kugisaka byara niyo napfa n'uyu munsi umwana wanjye sinakivuza ko yarerwa n'uriya mugore njyewe iyo umuntu ambwiye ikintu mpita nyitekerezaho nkatinda kuvuga ariko igihe kiba kizagera nkamubwira buriya hari ibintu abantu bitiranya ugasanga ngo wasabye Imana imbabazi urajya gusaba Imana imbabazi uransize nibyo nkubwira nanjye nzi neza ko umwana wanjye azabaho nukuri nubwo hari byinshi yamwimishije banza nkimara gusama Theo yarabimubwiye turanahura duhurira Nyabugogo rwose bantu namwe muduhe ibitekerezo mutubwire uko mubyumva nzamumuhe amunderere kuko yaza gutekereza kabiri ntago umwana we yari kubaho kuriye urumva niba yararyaga isaha yicaye aho buri muntu wese rero bamufataho ijambo ndumva badakwiriye kumfatiraho ijambo ku mwana ntabwo nazanye umwana wanjye kugira ngo bamubone ntabwo namuzanye kugira ngo isi yose imubone yaje nk'umukinnyi wa filime Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze merere mu mande zose z'isi ndabasuje cyane abantu bari mu Rwanda East Africa ndetse n'abari muri diaspora ndabakunda cyane ko namwe ndabima kungaragariza urukundo umunsi yo tuyikomwe n'umumama mwiza cyane muramubona kuri kamera zacu n'agaru bwa mbere dukoranye kamvuge ngo n'umusangwa tubahaye ikaze murakoze cyane amakuru mama Riri amakuru ni meza meze neza yego ni ikihe kintu gitumye isaha wumva umeze neza muri wowe kuba twongeye tugahura amena ariko reka mbaze mubwire ngo urasa neza wambaye neza merci beaucoup nawe urabizi ngo bibwiye n'abantu bangaho ukiva mu rugo ko uri gusa neza unambaye neza nabibwiye n'abantu barenga 3 ni ukuri yego urakeye cyane hanyuma ako kagofero kavuze iki mu mutwe wawe akagofero k'umukara wari umaze iminsi wambara iy'umweru rimwe na rimwe biterwa nuko nambaye uwo munsi wow buraberewe hanyuma duherukana mu kiganiro benshi cyane bateye agahinda abandi ati uno mama arababaje afite agahinda ndetse benshi banditse comment ati uyu mwana neza noneho nta n'uwabihakana hari n'abavuze ngo nta DNA hano yacu hari n'abavuze ngo aha nta DNA yakenerwa ngo amaso araduha ubyekere gute kubona abantu benshi bavuga ati uyu mwana asa na Theo bakomeza babigarukaho ndetse ni ufite comment zenga 300 bo zose zivuga ati uyu mwana arasa na papa we ubyekere gute byaranshimishije kuba byonyine barabibonye ko ari uwe kuko hari aho nigeze kugaragara bavuga ko mubeshyera nshaka hiti nshaka ibyo kumusenyera ibintu nk'ibyo ariko ubwo ukuri kwagiye hanze bakanabibona ndumva ntuje hanyuma papa Riri ari inaha reka ndeke kumwita umugabo wawe kuko ibyo Yesu arabyanga none se si mufitanye umwana mwiza cyane w'umukobwa muha uvuze gutyo ntago byagaragara neza mu maso y'abantu yego cyane ko atari byo kuba ari umugabo wanjye dufitanye umwana yego reka nivugiye papa Riri hari ikibazo papa Riri mu minsi yashize yagaragaye apfukama yarize cyane asaba imbabazi iriya reaction yewe wayakire gute uko nayakiriye
asaba imbabazi ni byiza kandi Imana ishimwe kuba yaramuhaye izo mbaraga. Ku rundi ruhande ntabwo nzi ikiri inyuma y'ibyo, kuko ikigaragara cyo twebwe njyewe ubwanjye naje muri social media cyangwa se gukorana ikiganiro namwe ataraza. Yego. Kandi njyewe icyari kinzanye si uko narinje kwamamaza umwana wanjye, narinje kuvuga ku bya filime kandi umwana wanjye akinamo. Yego. Abantu rero babyumve neza. Ahubwo icyo kintu ngiye kukikubaza, hari benshi nabonye bakomeza basa n'abatubreming ati kuki umwana yagaragaye mu itangazamakuru. Wowe icyo kintu wagifashe gute? Njyewe buriya buri wese umuntu yajya avuga ngo buri wese amenye ibye. Urumva kuba narazanyemo umwana wanjye aka kanya, icyambere umwana wanjye ntiyiga. Yego. Icya kabiri ubuzima ndimo aka kanya ntafite ikisapotinga, ni ibintu bigoranye cyane. Nkumva rero njyewe nihangiye umurimo nkoresha umwana wanjye kuko namubonagamo impano. Yego. Kuba rero abantu babiteramo izo komenti bakabivuga uko babyumva, abana babo birashoboka ko babayeho neza, kuko burya umuntu iyo atararibwa n'inzara ntago amenya ko inzara ibaho. Icyo nicyo nabivugaho. Ariko ubanza byaranakubabaje? Byarambabaje cyane. Kubera iki wababaye wenda ntuvuga ati kubera iki abantu bari gukomeza bavuga iki kintu? Impamvu nyine muri abakizi ntibaramenya impamvu nyakuri. Kuko ningize ukuri kwabyo, ningize uburibwe bwabyo, mbese ningize ubuzima bw'umwana wanjye aka kanya, ningize mbese buri kimwe ninjye ukizi. Ntawe uraza byibuze ngo avuga atakira byibuze 1000. Yego. 1000 ni inote ntoya cyane ku muntu. Ntawe uraza ngo abivuge, kuko hari igihe nagaragaye mvuga ko nshonje ntawigeze ngaburira. Ubwo rero niba nateye indi ntambwe nkavuga nti nk'ubu umwana wanjye hari igihe cyageze mutangiza ishuri, igihe kiragera ndayaburara akuramo. Pole bambi. Ubwo rero ibyo bintera, iyo mbonye izo komenti bituma mbabara cyane. Ihangane. Ariko icyo nisabira abantu ni ikintu kimwe gusa, kuko burya ntawe ukundwa na bose, ariko nizera ko abenshi bankunda kandi bankundira n'umwana, nibanshyigikire. Oya kongera kurira mama. Hanyuma muha urakoze. Ni cyo kintu cyagutunguye ndetse nkwibariza ese Theo aza. Abenshi bakomeje bavuga ngo yakoze ikiganiro ahanini kubera ko umudamu yongeye kugaragara mu itangazamakuru. Icyo kintu we wagifashe gute? Nabonye comment nyinshi ati yagaragaye kubera umugore yagaragaye mu itangazamakuru cyangwa se wo babyaranye. Hari ikiganiro yakoze, nanjye hari ikindi nakoze. Hanyuma njyewe nari ngiye kuvuga ku by'iyo filime nk'uko nabivuze mbere. Yego. Hanyuma igihe umunyamakuru dukoranye ansaba ko nanyura mu byo navuga mu buzima ubwo naciyemo, kandi nibyo kuko nagombaga kubivuga cyane. Hato batazajya banavuga ngo wa mugore burya abeshya abayeskoruka. Kuriya ni ukuri, nta kinyoma kiba kirimo. Nge sinshaka hiti kuri Theo. Nanatangariza abakunzi banjye ko Theo rwose nta kintu mukurikiyeho aka kanya. Icyo nisabira nuko nyine nabanshyigikira ku cyo natangije, kandi kizagira umumaro umwana wanjye akiga akabaho neza, kandi nanjye bizamfasha. Hanyuma we wabyumvishe gute babivuga ngo ikiganiro yashobora kuba yaratangiye gutanga ibiganiro kubera ko wagitanze? Abo babivuze urumva hari ikiganiro twabanje gukorana. Icyo gihe twakoranye Theo ataraza. Yego. Kandi sinari nzi ko azanaza, numvaga njyewe sinanabitekereza ko cyane ko ntigeze ampamagara ngo amenyeshe ngo nge nzagaruka mu gihugu. Nge nari ndi gukora ibyanjye. Yego. Rero niyo mpamvu bariya babonye kiriya kiganiro cya Theo asaba imbabazi bakongera bakabona nasubiye. Hanyuma rero niho navugiye ubuzima bwanjye bwose, nibyo naciyemo, nibyo yanshishijemo, basa nkaho banteye amabuye. Ariko buriya yego, umuntu umwe niwe wavuze ngo ntawe imvura itanyagira cyane, n'undi n'ejo yamunyagira. Uyu munsi ashobora kuba ameze neza, ejo nawe akanyagira cyane, kandi birashoboka.
niba uyu munsi ngaragara nk'umuntu ushonje cyangwa uzahaye ejo nzahemburwa. Ibyo rero nicyo natangariza abazadukurikirana cyangwa se abakunzi banjye ndetse n'abo bakunzi ba Theo bajye bumva neza, bajye basobanukirwa neza ibyo umuntu yavuze. Ntabwo njye naje mvuga kuri Theo uri kubyumva, ariko iyo umuntu ambajije kuri icyo kintu uretse ko ntazakigarukaho ngo nongere nyisubize inyuma, amateka ntajya avaho cyane, avaho n'iyo umuntu yapfuye ibyo barabivuga cyane. Ubona rira wabyakiriye gute? Ni papa riri, ni papa w'umwana wawe, yararize cyane. Abantu benshi ati biteye impuhwe, abandi ati biteye imbabazi kubona umuntu w'umugabo yarira kuri we. Buriya byari bikwiriye kuko sinanabitindaho, wenda wambaza ku bindi. Hanyuma reka nkwibariza ikindi kibazo. Iyi saha wenda yaje i Kigali, mwari mwavugana, mwari mwabonana, muganire, mbese ibyo byose munasabye imbabazi. Hari n'ukuntu yegera umuntu akavuga ati babana nakoshereje cyangwa se nahemukiye, reka mbegere. Kumpamagara bwo yarampamagaye ariko ntago turahura. Yego. Niba atari ibanga yakubashije kuki? Cyangwa se niba ari ibanga? Yaransubuje, ntabwo ari ibanga ko ni ibintu bisanzwe. Yaransubuje, hanyuma rero ambaza umwana we, aramusuhuza nyine. Nuko nari mfite ibyanjye nibereyemo, ntago amwanya nari mfite. Hanyuma umwana isa ntago uramujyana bahubonane na papa? Oya, nibyo nahoze mvuga. Ntago umuntu yambwira ngo nzanira umwana nibereye mu byanjye. Icyo gihe bisaba ngo nteguze, kuko nawe ubwawe wabiteguye uba ugomba kumpa akanya nkanjye nkitegura. Yego. Akubwiye umujyane wa mumutushyirira nta kibazo? Ni papa kuko urumva naba ndi kubuza uburenganzira bw'umwana, kandi iryo kosa icyo navuze n'ubu nasubiramo ni ukutazaba kwa Theo. Hanyuma abigusabye ntago nabimwemerera, niba nabifite mu bitekerezo abyibagire. Ariko n'umwana we ashobora kubwira ati mfasha ndakoze amakosa, umwana ariko reka garuke noneho mufashe mpinduke, cyane ko uyu umuntu asabye imbabazi abonye ko yacumuye, yakosheje. Nibyo koko yarakosheje, kandi yabonye ko ari nikosa yakoze ndetse n'icyaha gikomeye imbere y'Imana ndetse n'abantu, ariko ntibivuze ko icyo cyo kuvuga ngo umwana ngo bazasanga se arerwe na mukasenge ntitubyemeranwaho kimwe, kuko ndi nyina umubyara, ngomba kubana n'umwana wanjye, sibyo? Niba ikintu ntarakibonye nshonje, umwana wanjye ndakumfana, ntabwo nakumva ko uwo mugore azanderera. Kuko nkurikije nk'urugero rwa hafi, hari umwana w'umukobwa njya nkurikirana ibiganiro byanyu, nabonye avuga ukuntu mukase wiwe yamufashe, ngira ngo yaramwangije mu myanya myibarukiro, abivugana agahinda. Njye sinifuza ko umwana wanjye azabaho gutyo, cyane ko Theo we kubwe nk'umugabo, burya uko byagenda kose harera umugore. Yego cyane, icyo cyo ndacyemera. Yego, harera umugore rero, nk'uko nshobora kumumuha, nibyo koko ashobora kuzarya Theo yicayeho, ariko yatirimuka ntabirye. Urabyemera? Yego, birashoboka. Nkurikije rero impamvu nafashe n'umwanzuro nongere mbivuge, nuko nakurikije amagambo umudamu we yanyibwiriye. Yarabimbwiye bwa mbere, bwo yarabanje arambwira ngo, kuko hari igihe nigeze kujyayo umudamu warambona nkasanga kandi kana kamwe k'umukobwa witwaga Ngabire. Yego. Arangije aravuga ngo uramuzanye nawe? Ntindamuzanye. Ngo nacukuye ibyobo byinshi ngo yagwa amatagwamo ibyo n'ibindeba. Iryo jambo ryarambaje nk'umugore wagiye kugisaka byara. Tuzi ko umumama ajya kubona umwana yanyuze mu buribwe. Iryo jambo yararikubwiye mama riri? Yararimbwiye icyo gihe, kandi yari amaze iminsi ambwiye ko yakiriye Yesu umwami n'umukiza. Ibyo rero byahise bituma mutakariza icyizere. Niyo napfa n'uyu munsi umwana wanjye sinakwifuza ko yarerwa n'uriya mugore. Wamusubije iki icyo gihe? Ni ijambo navuga ngo ririmo amagambo y'ubunyamaswa, umuntu ku mugane w'umubyeyi wabyaye uzi agaciro k'umwana. Kuko uyu munsi wahura n'umwana mu bukene ubaye ukavuga ati umwana ari kurira, reka mufashe muri bike nshoboye, ndetse n'undi mubyeyi wundi. Ariko kuba umwana yaba victim, umubyeyi ati nacukuye ibyobo byinshi, ni ijambo navuga ngo
ririmo ubunyamaswa wamusubije iki ko ari ijambo ribi? nta kintu nigeze musubiza kuko njye iyo umuntu ambwiye ikintu mpita nyitekerezaho nkatinda kuvuga, ariko igihe kiba kizagera nkamubwira. Kuko ndumva nyuma y'ubwo ndongera nkari kwibutsa wenda abantu babifata ukundi ngo ni inzika, ariko ntago ari inzika. Ntago rero ikintu kibaho kugira ngo tukibagirwe, tugomba kukibagirwa ntago twakibona cyangwa tucyumve cyane. Rero iryo jambo ryarankomerekeje cyane cyane. Kuki nyuma utamuganirije urugero wenda umubwira ati ni umudamu isezerano, urugero wenda umwubahira uvuga ati ariko wigize kunkomeretsa njye nakubabariye kuzasaba n'imbabazi Imana yawe? Wenda ashaka no kuvuga ko yazisabye, njyewe kuri njyewe narabababariye kuko nabababariye mbere yuko bansaba imbabazi bo ubwabo, uretse ko umugore ataransaba izo mbabazi. Ariko mariri na Bible iravuga ngo mbere yuko usaba Imana imbabazi uzabanze ukiranure na mugenzi wawe. Ndatekereza rero kuba njye nawe dufitanye ikibazo ukazisaba Imana njye ntakwegereye ntacyo byabimaze. Ese wajya kuyisaba utayizi? Buriya hari ibintu abantu bitiranya ugasanga ngo wasabye Imana imbabazi, urajya gusaba Imana imbabazi uransize. Nibyo nkubwira nanjye. Ntabwo bishoboka rero. Mu gihe njye gusa naramubabariye kuko nawe ntiyari we. Ntabwo yari we, uko byagenda kose nzi neza ko umwana wanjye azabaho. Ni ukuri. Nubwo hari byinshi yamwimishije, kuko kujya hanze byatewe n'umugore we. Indi ujya hanze? Ayo makuru ko twabyaranye. None se si byiza ko umwana erega reka mbwire muha, biba byiza ko umwana amenya ngo papa wanjye n'uyu. Iyi saha se wagashimishijwe nuko waba ufite umwana akubaza ngo papa ninde atamuzi? Ahubwo wagakwiye kumushimira ko byibuze yatumye. Oya, icyo nari mvuze ntabwo ari icyo nari mvuze nk'umuntu wari uzi amakuru yacu. Kwanza nkimara gusama Theo yarabimubwiye, turanahura, duhurira Nyabugogo. Noneho nyuma y'uko guhura nk'umuntu uzi inzira naciyemo, kuko nta kintu na kimwe cyabaga umugore atakizi. Ibyo rero nkarinda iyo mbyara, umwana akarinda ubwaza, akanamubona yaranamuteruye mu biganza bye. Ntabwo niyumvishaga ko ibyo bintu rwose yabinkorera. Ubwo rero ndumva ari icyo kintu nabivugaho rwose bantu namwe muduhe ibitekerezo mutubwire uko mubyumva, nzamumuhe amunderere. Nukuri ugize neza, ukoze ikintu cyiza cyane. Ati abantu bareba ikiganiro nzamumuhe bamunderere, urumva ibitekerezo byinshi biraza kuza bikubwira uzakora iki gusa igihe ukiriho. Njyewe ndabivuga nkanjye Sandrine ntagira untera ibuye, igihe ukiriho mu bushobozi buke bwawe uzemere unambe ku mwana wawe. Uko nzabaho kose nakweretse Imana, ngire ngo icyo nyisaba ni ubugingo ndetse kuba ikintije ubuzima. Nzabane n'umwana wanjye, nzamurere nk'umubyeyi we wamubyaye, ndetse nubwo papa we nyine batabana ngo babe bari kumwe isaha ku yindi, twese tuzabeho atubone. Nicyo nifuza. Ni ukuri pe. Icyo ntifuza ni uko kuzarererwa. Ariko urabitinya koko? Wigize urerwa uri umwana ukarererwa ndetse ari mu rugo? Nagiye mbona abana benshi cyane barerwa muri ubwo buryo, ababyeyi babo barapfuye. Kuko cyane uburyo ubuze umubyeyi w'umumama ubuze ikintu gikomeye. Rero hari n'umubyeyi ushobora gufata umwana we atanapfuye, ugasanga amuhaye se ngo akira. Reba nk'uriya mwana urebye imyaka nyina yamutanze, nawe ndanamugaye cyane kuko n'ubunyamaswa yakoze. Kuko iyo aza gutekereza kabiri ntago umwana we yari kubaho kuriya. Urumva niba yararyaga isaha yicaye aho, nanjye mpita mbibona muri iyo shusho, uvuga n'umwana wanjye nanjye yabaho gutyo. Kandi koko umuntu ukubwira ngo yacukuye ibyobo byinshi yanabikora,
akakubwira ati ngewe umwana we nanza mu biganza nzamurera nka mukase urabizi sinzamurera nka nyina ubwo se ikintu atabambwiye ni mukuri niki hako nukuri ntago byagakwiye pe ntago byagakwiye ku muntu w'umubyeyi cyangwa se ku babyeyi dushyeme rusange niba ngewe narabyaye mu buryo bwo kwenda utemewe yego ntago umwana yakabaye victime nkuko nanjye nagenda hariya n'urugero wabona umwana cyangwa se nagira muntu cyose n'undi muntu wese ufite umuntu akavuga ati uyu mwana reka mwifatire burasi nanjye uba ufite icyo kibazo njyenyine 50% barahari cyane byibuze ukorera n'umugisha ukorera Imana wikorera twebwe abana n'abantu kugira tukubone neza uba wumva muhuye no saa mwicaranye nkuko twicaranye wamubwira iki inde umugore we cyane uyu munsi ndabona urasa neza umugore wese buriya nzabimenya wenda twicaranye hanyuma papa w'umwana wawe uba wumva ari mu Rwanda nimuramuka muhuye ndetse muri Kigali mukicarana nkuko twicaranye ubwo uba wumva ari nk'icyo kintu uzamubwira amatsiko ufite nyuma y'igihe kirekire atari mu Rwanda ndabimenya neza byose nzabimenya uwo munsi ubu ngubu nta kintu wumva wifuza wamubwira ntabwo aka kanya nta kintu navugira kuri mikoro ubwo nshobora kukivugira kuri mikoro wenda ntituhure oya muzahura none se iyo ukurikije ibitekerezo by'abantu bati wa mugore ushaka gusenya ese urakoze hari benshi bakomeje bavuga ngo ushaka gusenya wowe ubifata gute iyo abantu bavuga ngo ushaka gusenya nyamara ibyo niba icya mbere no ku mutima wanjye ubu mpamiriza ko icyo kintu ntigeze nkikora nkizi ntabwo rero mba numva mu mutima wanjye ntuje kuko mba mvuga niba ari abantu bapfa kuvuga nyine bapfa kuvuga bariho baba batazi inkomoko y'icyo kintu ntago nabarenganya ntago bijya bigutushaho ukavuga uti aba bantu bashobora kuba bavuga ibintu wenda koko bazi ko nshaka gusenya urugo rw'abandi ndengana icyambabaje kuruta ni uwavuze ngo umwana ngo namuzanye muri social media icyo nicyo narebaho cyane naho ibindi ni ibisanzwe two no kubitindaho hanyuma uri gukina muri filime hari filime uri gukinaho kuri uyu munsi ndetse navuga ngo ufatanyijemo n'umwana wawe nyamara benshi babonye iriya filime baravuga ati no mama yarakeye ni umubosi nyamara umuntu anakonye ugenda nabonye komenti zanyu yabona rwose uri umumama wanezerewe ntari abantu mujya muhura bakakwibeshyaho bitandukanye na filime yanyu wenda mu buzima busanzwe nabwo benshi cyane turahura bakanahagarara ntangiye kubibona banza nabaye umusitari ninde muntu ukijya mu itangazamakuru ubwa mbere wakuhaye komenti ndashaka kumbwira abantu batandukanye muturanye abahehe bakubwiye ize komenti icyo gihe abataramvugishaga bose babonye ko aba umusitari babonye ko ntoroshye babona nyine ko bati nawe uzi iriya nzira se urayizi ubona ko babyishimiye cyane ko bashimira umwana cyane baramufelicita cyane bishoboka bakamubwira ati kuraje kabisa yego hanyuma muri gukina muri Nyirandabizi comedy nimba ntibeshye ica kuri Muhayi TV yego ndashaka noneho tubwire hari benshi bakomeje bavuga ati muzamutubariza uko kiriya gitekerezo cyaje cyo kugira ngo umwana ube wakita komediye Nyirandabizi wahise Nyirandabizi uko wabonye ari akana kazi utuntu twinshi cyangwa buriya nibyo nahoze mvuga umwana wanjye ni njye umuzi kuruta umuntu wese n'Imana ubu ni nkaho Imana irabanza nanjye nkakurikirana ubwo rero kugira ngo mwite Nyirandabizi nuko nari mbonye utuntu tumwe na tumwe yikora nkamubaza ukuntu akanjyana ku tundi ibintu nk'ibyo bituma rero mwita gutyo yego hanyuma ndashaka nkwibariza ikibazo kimwe ubu nihangane abona papa yaje ntiyakubajije ati mama ndashaka kwibonana na papa nabonye ari akana gakerebutse kazi ubwenge ndetse navuga ngo abantu benshi baravuze ati uyu mwana ntasanzwe ntago icyo kintu cyo yagitindaho yemera ibyo mubwiye yemera ibyo umubwiye we nka mama we gusa nyine yumvise ko navuganye na papa we bakanavugana yarishimye cyane
hanyuma wakoze filme Nyirandabizi n'uyu munsi mukikinanamo n'umwana hanyuma mu kujya filme ndetse ukajya no mu itangazamakuru ubona hari icyo byahinduye hari icyo byakwinjirije mba rwose mbonereho no gushimira abantu badushyigikiye nawe urimo murakoze cyane mama umugisha ibakomeze cyane mbese byarandenze nkurikije uko nabibonye ntago nabitekerezaga ko byagenda kuriya kandi niyumvisha ko bizanarenga hariya yego byose Imana irakora hanyuma benshi bavuze ati uri umumama mwiza benshi ati uyu mudamu ni mwiza nabonye cyane cyane igitsina gabo batitewe bazagaruka iyo comment ntago ari imwe benshi ati koko yataye umugore mwiza nk'uyu ziriya comment wazakiriye gute nabonaga abantu benshi ati basi muzatwihurize nawe abandi ati tumuze amarira abandi ati ngiye mfite gahunda mbese ni comment nyinshi sinzi nazo sarazisomye hari abandi kati dufite gahunda twebwe yo gushyira amago kabi gasekeje mama riri ni urumva buri muntu wese avuga uko abyumva nuko abibona yego niyo mpamvu rero gutanga icyo gitekerezo gutyo niko ababyumva ariko icyo gitekerezo abatanze ngo tewagaruke ni ikintu kidashoboka ikintu kinteye guseka nuko nyine baba bavuze ibintu bidashoboka ariko nta kidashoboka imbere y'Imana kandi afite umugore w'isezerano ntago byakunda agarutse wakemera noneho wenda batandukanye ariko ntabwo tubyifuje ntabwo byakunda byararangiye kabisa mama riri yafashe icyemezo kabisa hanyuma hari abandi ndabariza abakunzi bacu bataje ati muzamutubarize niba afite umukunzi rirarasetse mama rirarasetse nk'umuntu umufite icyo navuga umukunzi sinavuga ngo akanya arahari ariko azaza yego cyangwa dutegereze arahari ariko wenda igera ikijya nibwo uzabitangaza azaza kuko uko byagenda kose nanjye nkeneye kuba najya mu rwanjye nkubaka cyane hanyuma hari umuntu uhemukirwa nkunze n'ijambo usorejeho agahemukirwa agahita avuga ngo mfashe icyemezo ntabwo nzongera gushaka nyamara abagabo bose ntabwo ari bamwe wowe icyo kintu ariko ndumva gitandukanye n'abandi bantu uravuze ati nanjye nkeneye kugira urugo ni ikihe kintu cyaguteye imbaraga ko abagore benshi bagira ubwoba urugero rwa hafi ndamutse menyanye n'umuntu nkongera nkaca mu buzima naciyemo cyangwa se bikangendekera ukundi kuntu ubwo nyine ni finale Imana izabikurinde Imana izabindinde numva ko umuntu nzakunda nkamwemerera ko mukunda uwo azaba ari umuntu nkunda umuntu amubwiye ko mukunda uwo azaba ari uw'agaciro kuri njye cyane kandi nzaba mukunda ubwo rero tudakomezanyije nta wundi uzaza mu buzima bwanjye hanyuma ubu bajya bagusaba urukundo dore uri umumama mwiza wenda akubwira ati turagukunda ese watwemerera urukundo ko tuzikosora tukaguhoza amarira cyane ko wenda rimwe na rimwe umuntu yari mu bibazo hari igihe ishobora kujya n'umuntu byakamwitaho bikavamo n'inzira yo kuba babana abakubwira ko bagukunda baba ari benshi ariko iyo utarabona uwo ushaka uba uretse uwo ushaka noneho we rero ushaka umuntu umeze gute ko setse mama riri oya mu mico wenda iki kintu nkazakivugaho ubutaha nta kibazo bambi njye norohereza abakunzi banjye kuko ukuntu nkunda abantu rwose abakunzi banjye n'abatumirwa aya nako ntacyo tuzakivuga ubutaha rwose abatumirwa banjye ndabakunda simba ashaka kubananiza kuko abenshi urumva bashaka kukubaza ngo kwa cyatatubwiye umuntu yumva yakunda uko yaba ameze nshobora kwiyaminiya yes ariko nzakivugaho ubutaha ukunda umugu ufite ihe mico rero none wenda tureke ukagaragara ndi umuntu usenga ariko si ubwo singiye kubivuga n'ubundi oya ntabwo mvuze ukagaragara imico gusa reka tuzakivuga
tuzakivuga ubutaha. sha ndakuretse reka tuzakivuga ubutaha gusa harimo usenga usenga ni uza ku mwanya wa mbere cyane. ubwo umuntu ariko apana wishushanya yego uwo ntago mukeneye uzaza twahura n'ikibazo tukifashisha Imana kuruta abantu cyane. niwe nifuza nukuri ni nayo nkingi ya mwamba isengesho. Hanyuma hari abandi banditse muri comment ngo uyu muntu yaje kurwanya Theo ndetse banatandukanye. Wowe icyo kintu wagifashe gute? Yewe harimo n'uwamamagaye nawe ariyizi wenda simuvuze nonaha aravuga ati uriya mugore ari kurwanya Theo. Nyamara mukuru uyu munsi benshi tuzi ko waje mu itangazamakuru hanini kugira ngo tugushyigikire ibyo uri gukora filime yawe itera imbere. Wowe abo bantu babasubiza iki? Nibyo namye mvuga ntabwo Theo ndi kumurwanya kuko ibyo akora ntawe bihuriye n'ibyanjye. Abantu bacyumve neza. Niba naraje njyewe naje kugira ngo niba bari banzi ku isura mbi kuvugwaho amakuru atari meza aka kanya noneho nkeneye amakuru meza. Rero ntawe muriye na Theo simusenye ari mu bye uri kubyumva banabyumve ari mu bye ari mu nyungu ze njyewe nanjye ndi mu byanjye ndetse n'inyungu zanjye n'umwana wanjye. Abantu rero bareke gufata ibintu uko bitari ntago naje kumusenya cyane ko ninjye waje mbere ye itangazamakuru. Niba babona ari we waje ubwo bavuge ko ari njye waje umusenya. Nta naho bihuriye kuko kereka iyo nza urumva benshi bavuze ngo nazanye umwana kumugaragaza ibiki byose. Ntabwo nazanye umwana wanjye kugira ngo bamubone. Ntabwo namuzanye kugira ngo isi yose imubone. Yaje nk'umukinnyi wa filime. Ntabwo none se bari kumumenya gute? Uretse ko baboneyeho ko ari uwo mwana wa Theo. Iyo aza kuba ari nk'undi mwana uje muri icyo gikorwa ntabwo yari bwiyamamarize. ubuse ntago bwenge bajya bakora ibiganiro ko atavugwa se nk'uko baba bavuga kandi ari na muto kuri niba nibeshye basa nkaho bangana ndakeka. Buri muntu wese rero bamufataho ijambo. Ndumva badakwiriye kumfatiraho ijambo ku mwana rwose bagabanye. Babyumve neza ntago Theo ngewe murwanyaho rwose yikorera ibye n'umutima we atuze ntacyo murebaho. Hanyuma niyo comment yakubabaje muri izo zose bya bindi byanditswe n'abantu benshi ikiganiro cyawe gifite 100 birenga. Urumva hari comment yavuze ngo ubwo uyu mugore ngo arashaka kongera ngo kumugusha. Yewe buri wese niyivugire nibakomeze baduhe ibyo bitekerezo turanabibona rwose ariko ibisenya babireke bazana ibyubaka. Yego. Hanyuma hari indi comment yavuze yanyuma tunasoza ngo ese uyu mugore wa Theo ngaho ni abaje gushakishiriza umuntu kuri social medias. Haya ngo muri make ngo umugabo haya uwo muntu wamusubiza iki? Kuko muhura n'abantu benshi hanze muri abo havamo umuntu. Nta nubwo umuntu nzamukora muri social media babyumve neza kuko ntabwo ari cyo cyanzanye. Aramusubwa aje ari wa social media. Yazirinde kumbwira ngo ubwo azabipfuye byose. Naza kugira ati nurutse kubiganira. Nakurinze ibiganiro byawe rwose nakubonye uri mwiza. Ubwo bizabipfuye. Urumva bigaragara ko wa mugani naba nzanywe n'icyo kintu. Si cyo kinzanye nzanywe n'igikorwa ndi gukora kugira ngo gikundwe kirebwe mbese kigere kure. Yego. Hanyuma hari benshi wenda bakomeje bampamagara bambwira ati ese uriya mu mama aba hehe na adresse ariko wenda ibyo byo nirinze kwa nabivuga kuko ntago ahubwo ntuzanabivuga. Yego ntago wabuzi wenda ugwamagaye ni muntu ki aragenzwa n'iki. Abo bantu ahubwo rwose baba babaza aho umuntu ahere ngo bakora iki se bagusura bansure. Yego umuntu uzi neza ko atigeze ansura nsonzanye n'umwana wanjye ubwo agiye kunsura ndi muzima. Hari ushobora kukumenya wenda mbere atarakuzi nese ngubu urugero mama riri nkanjye uzi ko nakumenye wenda vuba
wenda narakumvaga mbere yuko tutaziranye ariko ntekereza ko umuntu wese waza aka kanya kuko itangazamakuru ni ikintu cyiza, ni ikintu gituma abantu babona ibitari kuzabonwa, kuko ikiganiro natanze bwa mbere nta hantu kitigeze kigera n'aka kanya ushobora kukibona. Rero ubwo rero umuntu utaransuye umwana wanjye yenda kuncika nanjye ubwanjye bansohora mu nzu ubwo se yasura uyu munsi ubuzima buhagaze gute noneho? Nta kibazo cyane, yego ibibazo ntibyabura, ariko ukomparinze na mbere n'uyu munsi ubuzima buhagaze gute? Biraho. Biraho. Ubu ni waburara? Oya. Imana ishimwe. Vuga haleluya. Oh haleluya. Amen. Nukuri ni sawa cyane niba uyu munsi ugeze ku rwego uvuga uti mbere umwana yaraburaraga akaba yajya no ku ishuri byibuze atabonye n'icyo gikoma, ariko umunsi byibuze ikaba ari ikiri gukora. Yego. Hanyuma dukora ikiganiro, nta bantu bakwandikiye benshi? Barahari. Harimo n'abazana ibitekerezo bizima, harimo n'abazana ibipfuye. Harabakubwiye n'ibipfuye? Biba biraho. Ari cyo kintu guhamagariye? Nagukunze bla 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 bla. Si icyo gitekerezo urumva ari kibi? Aya. Umuntu ukubwira ngo agahita bivugira icyarimwe ako kanya. Nagukunze kandi nshaka kugushyira mu mago. Amarana n'ukwezi. N'umunsi uba utarashira agahita akubwira iby'urukundo mutaragarira nk'inshuti ako kanya kinyandikira. Wowe rwose Imana imutembereze nimucishe kure. Urumva ashaka kuza ari wa muntu ushaka kugutesha umutwe ntaguhe n'agahenge cyane. Hari n'ushaka kuza wenda uyu munsi akubwira ati buriya umuntu uzavamo umumaro mubona kare. Yego. Ntabwo azahura amagambo abonye yose, ntabwo azavuga ukuri kwe kose. Hanyuma mama riri, hari n'ushaka kuza kuvuga ati tuzabana, ukabona ko kari seriye, ariko akubwira ati umwana ntituzamujyana, nyamara tuzi yuko uwo nawe Imana imukubitire kure. Yego. Yani mucishe yiri. Impamvu nyikubaje ni iki? Hari igihe umuntu akunda umuneka akakubwira ngo umwana ntazasiga, nyamara uwo muntu ntago abagukunze. Reka musubize uwo muntu. Yego. Ni ukuvuga ngo mbere y'uko unkunda wanabimbwira ugomba kubanza mbere ya byose ukambwira ati nkunda umwana wawe cyane. N'ukuri wowe rwose niyo yaba ari kumbeshya nakumva ko ari ukuri, ariko ntawe nkeneye uzanyishushanyaho kuko wishushanya ntibitinda, biragaragara. Hanyuma noneho uyu munsi yongeye twibutse filme, nubwo twayivuzemo hagati mu kiganiro. Filme yanyu yitwa gute? Ica kuri ihe channel, ndetse no kuri ndabinginze abakunzi banjye ku Gasaro, narabakunze cyane, mwashyigikiye aba bantu, nanjye numva ndanezerewe mbona comment zayo ati tuvuye ku Gasaro, nkumva ndanezerewe. N'ukuri mukomeze n'undi mubashyigikire nkuko nanjye mudahwema kungaragariza urukundo, kunkirigita nseke. N'ukuri pe. None twibutse filme yanyu. Filme Ica kuri channel ya Lucy Muhaye TV, ikitwa Nyirandabizi Comedy. Yo wanditsemo ayo mazina bita biza uhita ubona ako kana kanjye. Navuga ngo umwana wanjye nako nakana keza muri mashini. Yego. Ugahita ukandaho igafunguka, uhita ubona handitse subscribe ugakandaho, ndetse ubashije no gusharinga ni byiza, na comment uyitanze ni byiza, biradufasha tukamenya aho dukosora. Nkomeza gushimira ababikoze kandi Imana ibahe umugisha cyane. Amen. Yego. N'ukuri wakoze cyane uyu munsi. Karame. Ndasubije benshi. Impamvu bivuze usubije ababibajije ku mwana, usubije abibajije mbese byinshi bitandukanye, nta muntu udasubije uyu munsi. Nyaboneka ndabinginze comment zisenya nimuzireke, bazihorere, mwandike comment zubaka umutima w'uno mubyeyi. Benshi njya mbona bavuga ati ko comment zacu twazanditse cyangwa bashaka guhora babona amarira yanjye. Oya n'ukuri n'ukarira. Benshi arabajya mbona bayandikira inbox ati twanditse comment urayisiba. Oya ngo ndayisiba, abandi ati kuki twandika comment ukazisiba. N'ukuri ndajyana nasubiza iki kibazo. Umuntu wese yandika comment mbona ko ikomeretsa umuntu, nta kintu yubaka cyo comment imbi nkabona ko ni ikintu cyakomeretsa umuntu, ajye yihangana comment ntagaza agiye sangaho.
ndabibasobanurira imbere y'igihe. Nshimira no mama mwiza cyane kandi uyu munsi wa smilinze ni byiza, none uyu munsi ntabwo uri kugenda gutya. Warabimenyereye nkubwira ngo uri umunyeshuri mwiza cyane. Navamo umuntu ufata. Wakoze cyane mama. Yego namwe. Usuhuze n'umwana. Sibyo? Gasaro TV.